tegereje ko ari igihe runaka arisenari amakipe yose yize umuvuno nyine ubwo nabonye ko kuri rino soko ikintu namaze kubona ni uko abenshi icyo bashakaga muri taransiferi n'amafaranga bashakaga amakipe byahabwa ngombwa ko banegosiye bakagira aho bahurira kandi ya kipe ukabona ko ibonye icyo ishaka so ka sosiyedade amakipe yihagazeho iyi manyi umwe ariko undi birangiye asohotse byara byaranunguye uburyo mbere n'umukinnyi benshi niba batanabizi yakiniye muri nyukaso mu buryo bwongereza niyo mpamvu nicyo cyongereza cyumva mbere n'uyaciye mu budage mbere yakinnye iwabo birumvikana hariya mu mirima y'iwabo za so ku myaka makumyabiri n'umunani

saba ikere gahunda bwa hano ni ibitego yego nkereka ko ku rundi ruhande iminota azahabwa igihe azashobora kuba yakina ashobora gukonjira ibiba ku bitego aba mediateri nkabungabungira ngo tuhagiye tubabona mu myaka yatambutse yewe n'umutoza uyu mutoza akiri umukinnyi akiri umu nawe yegeraga imbere kugira ngo ashake ibitego wenda so afitemo ruwufansiye finyine wenda uyu nguyu jasite ini kesi bodegarde ntabwo ari icyuma neye atansiyo bodegarde amaze gutanga serivisi nini cyane igihe kinini nta n'imvune agira nta kintu cyane iyi nzu ya leteta arimo ara antisipa akabona neza ati ini kesi iki kigenze gutya naba afite purani bih nta kipe yakuzura ijana ku ijana ariko iyo ni intambwe iteye kongeramo umukinnyi nk'uyu wa egisperiyanse iyo tuvuze makumyabiri n'umunani ubugeze ugeze muri karitiye ya nyuma y'imyaka nk'itatu ya, ya nyuma Wanareba, ne, wa mugani aho yakina ku rwego mpuzamahanga cyane ni ikintu gikomeye ni ikikwereaaaye nziza arongeramo mm. na phyialityae umusore muremure muremure ni cyane muremureusore bikwereka ko wamuganye naho rukase poroje bigeze mm. kwinjizamo bake gusohora bake kuri mayikorere ariteta ni abakinnyi babiri sofa wenda bashya yinjijemo ongewe n'umuzamuraya yaguze yishyuye muri iyi mpeshyi ubona yuko bamugana poroje yabo ari aho we na edu bayigejeje kuko noneho nyamara arinjiramo bake n'abasohoka babaye bake n'abasohoka nyine batabitabiriye urimo guhura n'iyo poroje ni uko bafashe umwanya barubaka senari itanze amafaranga menshi mu myaka nk'itatin itambutse irimo gutanga amafaranga menshi yiyubaka ubwo rero ni ukureba ukavuga uti aho twagira icyuho ni ahangaha twashyiramo imbaraga ni ahangaha nse zishize umuntu anavuze ko wenda byabaye nk'ibyihutamo kure kuragana ntitijaka ntabwo umuntu yaba yibeshye cyane kuko urebye uyu nguyu aje nk'aho ari umusimburoragaranitijaka bivuga ko yatarabona umusimburoragrahamo byakunze ashatse guha umwanya uyu musore witwa viyela ariko ntabwo byigeze bimukundira neza ubona ko byaramugoye yari afite icyizere ko emili simifuro ashobora kuba yakina muri uwo mwanya akaba yarekuragana ari kuragana n'indi abo ngabo babiri bakaba bashobora wenda kuba havamo uwabona atanduje nini akaba yafasha ariko byagaragaye yuko bitigeze bibakundira nawe ari kurenga emili simifuro yarabuze ati potansiyaliti uyu muhungu afite ati niyumvamo ko ntabashije kumubyazamo umusaruro ku rwego mbese ndebye impano afite n'ubushobozi afite nabashe kumuzihazamo umusaruro uhagije niyo mpamvu yamurekuye ukamugurisha akigira mu ikipe ya furamo vila nawe ntago byakunze ko yakwinjira muri ikipe ya mbere ngo abe yabasha gutanga uwo musaruro kuko wende urebye niba wari uri muri uwo mwanya ni umugoshe gukina kumwe tuba tuvuga ngo tiriyangiro ofansifu cyangwa se gukina ufite ba mediateri babiri ba ofansifu bashobora guherekeza umwataka odegadi ni umugosha ariko ukinira iruhande rw'iburyo bigakunda uyu garaniti byaka yacaga ku ruhande rw'ibumoso bagafatanya kandi ukabona ko birimo kubyara umusaruro uko yabigerageje ino sezo ntabwo byamukundiye bisaba gukoresha cyane dikiranilayisi ariko se ukaba umwe yagira ikibazo cy'imvune umwe ya… itamukundira neza abonye rero umukinyi uri esperimente umukinnyi ndi shanse irimo ku ikipe y arsenali wakinanye na mu muikipe ya ral soiedad baraziranye ni umukinyi wofura byinshi fmete8 ushobora kuba niyo presence physiqe yagaragara <coughs> muri muri bitego akora mi hampiona ni umukinnyi ushobora gutsinda ibitego by'umutwe ni umukinnyi ushobora guherekeza umwataka buri ku gitego cyakuyemo Budage muri ero niyo wagitsinze ni umukinnyi wavuga ko yeze miliyoni mirongo itatu n'eshatu zaku yongeraho eshanu bitewe na perforomance ze ntago nanone ari wa mukinnyi twavuga ngo uje wakasamutwe ntago ari decanirise watanzweho miliyoni ijana na cumi z'amayero yatanzweho mirongo itatu n'eshatu nta gitutu kinini na navuga ko nta mahirwe kuko ataguzwe menshi cyane kuko burya umukinnyi ujwe uzi yagujwe miliyoni mirongo inani miliyoni mirongo icyenda hari igihe usanga abantu biteze ko agomba guhita atanga umusaruro kwerekana diferanse ariko biramuha iyo tayimu yo kwi ho gatoya arisenali ifite n'aho ntaparitse uyaraza kwinjiramo neza ko ntabwo yitabwaho ntabwo ari umuhederayina nta makuru gusa Eh, bakavuga ko n'umuntu no basunitse cyane no gahunda ye ikurikira ya kalifiori ku mpamvu zuko mu mibare bakoze kirangira baganira abatekinisi b'ikipe ya basanze pariti yabo y'ibumoso bakeneye kuyifasha kaifiori y'umutaliyani kumwongeramo n'umunyemoso wmumediateri ari kuri dip urabona ko baribindyo aari parti endyo yaba ari umunye munyendyo bati dukeneye umuntu w'imoso fata na fagiteri y'umukinnyi mpuzamahanga yego ni umukinnyi mpuzamahanga ku buryo yari sosiyete yari ari muri ligde shampiyo mwaka ushize yego de kovide lope ligde shampiyo yashyinyi imikino irindwi atsinda ibitego bibiri ikintu batangagase isi cumi ikintu gihari kinakomeye nyuma y'ibi ngibi tujya tubona abantu ba baganira ku ma mediateri cyangwa aba defanseri cyangwa aba taka kumwe bafata tiriyo iyi tiriyo ntiyarushye iyi nabajya mubona nk'izo komparizo ariko ngo ku rwego tekinike si ikibazo cy'amazina mbere na mbere ntekereza ko ari ikibazo cy'imikinire na setapu ofu kose uriya porosiyo eee setapu biterwa n'icyo ugiye kuyikoresha iki kintu abantu bakirebe kuko ushobora no guhuriza amazina atatu hamwe mu kibuga hagati imikinire ikanga cyane twajya turayibona akenshi imikinishirize yabo ikanga bikananirana kuri izi emuporoto nanone kuri mikeya leta kuri wonivo davidi uyu muvandimwe agoreye iriya foto urabona ko nta bantu bamwe barimo hariya buriya niba hari ikintu gisabwa ni ati rutanduje yanjye nshobora gukina nkuko ntakina yaba ukinamac imwishaho ukina ebyiri inshaho ukinisha uko wenda urabibonye uburyo butandukanye ushobora kugenda bakinisha aya ni amazina menshi ushobora kubona odegade jorjinyo reyisi dushobora kuzabona odegade parite merino kuko shampiyona taransifiyo niyo yitwa afite uburyo bugera kuri bune efupe karabaho ubu ntabyemera ko noneho abusanse abusanse ubu ni ukuvuga ngo umuntu witwa parite ntacyo yaguhishe ni umuntu aya matariki wagira ejo ntumugire buriya wabibonye ko na juju inacishamo nawe kakanga so kongeramo umuntu nk'uyu byari ngombwa byari ngombwa eee so n'ibindi bizazana umuntu atateguye yahura nabyo ukaba ufite ishobora gukomeza umu cyane cyane squad twagiye tubibona cyane muri seizon tukajya tumushinja riko atari umutozi uyu ni umwaka urimo kolifas nyinshi za, za kompetisiyon mpuzamahanga mm -hmm. ku makipe y'ibihugu uh, aba bose nabakinywa 'amakipe y'ibihugu bakinira amakipe y'ibihugu mu kwa cyenda partar agenda mu kwa cumi agenda kinindimikino ibirimukwac ageda kinindi mikino ibiri kwizera mm -hmm. ko muri boxing day waba umufite

merino ni inyongera nziza kuri abangaba bahasanze bagera kuri kuri batanu ubwo bagize aba mediateri batandatu ubona ko ba karite byibuze yaba efekapu yaba likapu birashoboka ko ushobora kuba wagira bamwe bayikurikira unavangamo ba bahungu batoya barimo kugenda ba ntankeri barimo kugenda bazamuka ukaba wabavangamo ku kibuga hagati muri defanse arisenari radadiye arisenari ahantu ubona ko hakiri ikibazo gikomeye kuri honivu kuko bahanganye n'umu ekisitara teresitiri witwa manchester city ikeneye kubona umuduburire w'umuntu witwa sacca uri ku rwego rutarwarira se nilson ikeneye umwataka w'ibitego makumyabiri muri sezo aho iminsi isigaje biragaragara ko bishoboye ko twabona abo bantu bishobora kuba ari n'umukinnyi wa nyuma wenda ameza ane yo kuba yabitekerezaho ukareba niba amukeneye cyangwa atamukeneye mu kwezi kwa mbere barahenda hari abakinnyi barimo kwibunza niko navuga mu kwezi kwa mbere nta kintu uba ufite mu maboko mu kwezi kwa mbere barahenda ikipe niyo ibugu ufite uba uje ku isoko uri muri pozisiyo de feburese iyo uje nyine uba ushaka waba umukinnyi ufatika ariko ugiye kureba nka ba ivanitoni bahari ukajya kureba ba victor's men bahari ukajya kureba uyu musore uri mu ikipe ya sipotingi biratangaje ko arisenari atari gushyiramo imbaraga ngo ibe yabona koko igumye gutya igumye gutya umuntu yavuga yuko ibyo tuvuga yareba mu maso siti byakunda itagize ikindi yongera icyo kibazo ntabwo ntakibazo gutya urumva kano kanya sezo ni ndende turimo kuvuga amezi ukwa gatanu umwaka utaha ukwa munani ubungubu na ku kwacyenda uziko harimo amezi hafi icumi n'ibirebire biba mu nzira ni byinshi gusa twe tuwavugaga dushingiye kuri se ishize tukanashingira kuri ramfor uko abantu bayibonaga tukanashingira kuri fagiteri y'uko ayo mazina yaravuze ni amazina atarava mu kibuga tukanashingira kuri rimwe na rimwe mu n'umubiri si imashini yego tukagira izo mpungenge nta kindi kuko sakaramutse nta kibazo yagize ni umukinnyi waguha serivisi kabisa wakenera ariko si ko twabonaga ko rimwe na rimwe umukinnyi agiraho bikanga hari purani bi waba ufite mbi cyane kakubaha wa mugari sezo aba ari ndende cyane iyo rero ni iya arisenari abandi nabo bite tuje mu kanya turebe bimwe na bimwe birimo biragenda bivuga kuri izi taransifede ariko turimo turagenda tugana ku musozo wazo mu mpera z'iki cyumweru